ikibazo ni irihe tandukaniro rya Mazi n'amasohoro ni icyo umuntu akorera umwenda wagiyeho kimwe muri ibyo byombi igisubizo ibi ishobora kuranga amasohoro ukemeza ko ariyo koko ni ibintu bitatu mbere kuryoherwa igihe asohoka no gucika imbaraga nyuma y'uko asohoka icya kabiri impumuro yayo isanzwe izwi icya gatatu gusohokana imbaraga yinaga ku mugabo buri kintu cyose muri ibyo bitatu birahagije kwemeza ko igisohotse ari amasomoro kandi si ngombwa ko byose bihurirana naho mavi iyo n'utuzi twera kandi tworoshye dusohoka mu gitsina iyo habayeho gutekereza ku mibonano mpuzabitsina cyangwa se kuyishaka mu gusohoka k'utwo tuzi nta buryo umuntu yumva nta n'ubwo dusohokana imbaraga yewe nta n'ubwo umuntu acika intege nyuma yatwo mu gusohoka k'utwo tuzi nta buryo umuntu yumva nta n'ubwo dusohokana imbaraga yewe nta n'ubwo umuntu acika intege nyuma yatwo ibyo biba ku bagabo ndetse n'abagore ariko ku bagore ho ni kenshi kurusha abagabo uwasohotswemo n'amasohoro ategetswe koga ijya na b yaba yasohotse bitewe n'imibonano cyangwa ikindi ndetse n'ubwo yaba yasohotse bitewe no kurota imana yaravuze iti: kandi nimuba mufite ijya na b muge mwisukura naho uwasohotswemo n'amazi we ategetswe gutawaza gusa kubera imvugo yaturutse kuri ari imana imwishimire yaravuze ati nari umusore ukunda kugira amazi maze nsaba mikidado ngo ajye kumbariza intwe y'imana muhamadi imana imuhe amahoni imigisha aramubaza nuko aramusubiza ati agomba gutawaza amasohoro hashingiwe ku mvugo y'abamenyi yatoranyijwe afite isuku hashingiwe ku mvugo ya ayisha imana imwishimire yarabuzatiye intumwa muhamadi yajyaga yoza amasohoro ku mwenda we akajya kuwusengeramo ntiwubonaho ikizenga cy'aho yafuze naho mu yindi mvugo ayishati ati najyaga mvugutu umwenda w'intumwa y'imana cyane maze ariko mazi yo ni najisi kubera hadithi ya ali yatambutse yanaje mu zindi nzira ko intumwa y'imana muhamadi yategetse koza igitsina ndetse n'ibiyikikije hanyuma akanatawaza dushingiye ku mvugo yemeza ko amasohoro afite isuku iyo agiye ku mwenda ntabwo uba ufite umwanda nubwo umuntu yawusengeramo nta kibazo ibuni kudama yaravuze ati nubwo tuvuga ko amasohoro afite isuku ni byiza kuwuvuguta ariko aramutse anawusengemata nta kibazo naho umwenda wagiyeho mazi birahagije guteraho amazi kubera ingorane zirimo kubera imvugo yaturutse kuri sa haruguni hanifi yaravuze ati najyaga mwura n'ingorane kubera amazi mwoga kenshi nuko mbaza intumwa muhamadi ibyo maze aravuga ati byari biguhagije kuri ibyo gutabaza gusa ndavuga nti yewe ntumwe y'imana nakora iki igihe mazi zagiye ku mwenda wanjye aravuga ati biraguhagije gufata amazi mu kiganza cyane maze ugatera aho ukeka hose ko zagiye imana ni iyo mumenyi